mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako ndagira ngo tuganire rero muri weekend kandi tuganire nyine ibintu bishobora kuba byagira uwo bifasha cyangwa se tukaba twajyaho impaka cyangwa se tukungurana ibitekerezo kubera ko mu Rwanda kuganira ni ikintu ngira ngo kitabaho niyo kibayeho ni sakirire ngo niko mubivuga ubwo rero ndagira ngo namwe ibitekerezo byanyu cyane cyane za ntore zikunda gukora akazi ko kwicera hano ngo shebuje atazireba nabi muhamagarane rwose wa wundi wiyita byiringiro nibari Bosco rwose ntagakore wenyine ndamushimira cyane uburyo atagoheka niba intore zihembwa rwose nawe ahembeshe kuko arabyitabira cyane mukangurira kandi no guhamagara nabandi ngo baze bumve iyi nkuru nziza twaduze rero nkuko bisanzwe murabizi neza bya biganiro byanjye hirya yejo nabohereje amafoto y'umugabo uri muri Mozambike narapostinze hari ababibonye hari n'abatabibonye ngabisha rero abantu bari muri Mozambike mbere yuko ntangira iki kiganiro cyaka kanya reka nisunge za telefone barungikaho ubutumwa kugira ngo ndebe neza uko bihagaze ubwo rero nshimira cyane rwose abantu bakomeje kumpa ubutumwa hari n'abanyohereje ubutumwa bambwira ko cyakinywa amaraso ngo nshimiye gishobora kubango kimaze ukwezi muri Mozambique urumva ko baragenda nkarombi baragenda banyegera ntabwo umenya aho baraye naho biriwe natwe rero ntitugomba kuryama gusa ngo dusinzire reka ngerageze ndebe uko nabona ubutumwa umuvandimwe yanyandikiye yanyoherereje kandi ntabwo ari ubwanjye n'ubwanyu mwese ubwo yavuga kuri ya message ya yuwitwa Innocent aragira ati uyu mwicanyi ari Maputo Mozambique ntarahamara ukwezi aha noneho rero ubutumwa bundi aragira ati umwicanyi Marakia Muminu murantunga niba ariko amazina ye yitwa Muminu Lazaki mwene mwarimu Marakia inyabisindu ya Gitarama wabanye na ruharwa ibingira Fred muri batayo y'ijana 57 nindwi yageze imaputo muri Mozambique impunzi nyazo z'abanyarwanda mwitonde Muminu si umuntu ubunyamaswa aburusha mukuru we Mansura wabaga muri Demayi kwa Nyamwasa abanyakibuye abanyagitarama n'abanyagisenye muramuzi kuri Demayo Mumeru ikindi nuko ababicanyi ari bavyara ba mufti w'abasilamu mu Rwanda ubu witwa Salimu nawe aho ageze abasilamu murahazi impunzi ziri Maputo murye muri menge kuko nta Maputo nta Kigali yampaye nkawe ibyo ngivyo ntabwo ari mako gacura bwenge nitambukiraga amafoto rero amafoto y'umuntu narayoherije naraposinze ngira ngo mwarayabonye aho ngaho turaharenze deka ngere ku butumwa bundi butumwa bwanje bitekerezo bya mako murabizi neza ko ni ibitekerezo ntabwo ari ihame nivyo ntekereza ese abanyarwanda nabo niko babibona mu Rwanda rero hari ikintu mbere yuko kandi nsimbira ku ngingo y'uyu munsi ko ingingo y'uyu munsi iravuga ngo ingingo y'uyu munsi iravuga ngo uburyarya bwo kutemera ikosa cyangwa kwibeshya ko umuntu yibeshya nivyo bitumye tugera hangaha ntawemera ko afite ikosa ahubwo abantu bemera ko ari abaziranenge abandi bakemera ko badashobora kugwa mu ikosa abandi baguyemo ahubwo ugasanga umuntu ibitekerezo bye nivyo yiziritseho kandi naho abonye ko hari ikosa agakomeza kunana ngo nibwo butware ariko ndumva muri make ibibazo by'abanyarwanda nta wari ukwiye kunana kugira ngo yemeze ko awe ari umuntu adasanzwe umuntu afite ibitekerezo nk'ibyo biragoye kuko niba umuntu ashobora kwemera bakamwica ariko akavuga ati simva Kw'Izima
n'umutima nama we kandi umwereka neza ko mu byukuri ari mu ikosa ariko akavuga ati banyisekera uwo muntu rero mu byukuri afise ingorane zidasanzwe hanyuma rero hari ibintu nabonye maze kubona kandi maze kwitegereza bitari iby'uyu munsi cyangwa iminsi ibiri itatu iheze hari ibintu byinshi cyane ushobora kwitegereza ukareba nawe bikagutera ubwoba hariho indwara y'abantu batekereza mu Rwanda abantu b'abanyabwenge bashiriye mu bitaro ngo by'abagwayi bo mu mutwe abo twita abasazi mu kinyarwanda nyacyo kugira ngo undi muntu wese ataza kubaririza ubwo rero umuntu wese atekereje umuntu wese afite ibyo avuze afite ibyo anenga uko abona ibintu babandi bagize bati ceceka genda ucicekere hariya karayesi indera mwarabibonye rero ko byakozwe kuri barafinda uburenze rimwe mwarabibonye ko Karasira Aimable umuprofeseri w'imfubyi ya genocide semagogwa yose ya FPL yazanye mu Rwanda ati uri umusazi ti kwanza we wa musazi we ufite n'amafaranga reka tuyatware wowe ntukavuge ko wiciwe ababyeyi ubwo taha muri gereza cyangwa uje mu bitaro urumva ko ibishinge babatikagura nta wamenya ko atabifashe kuko iyo bagutwaye ukisanga ahantu n'ukuvuga ngo nuko bamaze kugusinziriza akarorero ni ku kiganiro gye nabonye cy'umugabo umwe kuri televiziyo imwe kamano muravyo kamane anyesi murantunga jewe ibyo bintu byantangaje kandi byakomeje kuntera makenga aho narindi navuze ni gweri urwanda rugeze kure kuko bitari ibyo ejo tuzajya twumva umuntu yacecetse tugira ngo yaracecetse gusa kumbe ba bantu bashimutwa bose baba batewe ibyo bishinge kugira ngo bataza kumenya aho bari ntabwo ari uwo gusa mwarabibonye ko professeur wa wundi Christopher nawe mwaramubonye uburyo bamufata nk'umusazi kubera ko agatekereza akavuga ati ibintu byakagombye kugenda uko atuyu nawe abaye umusazi mu bandi sabo ngabo gusa ni benshi cyane ahubwo aba nabatinyuka bakavuga hari benshi cyane bapfuye nabi hari benshi cyane tudashobora kumenya ngo ibibaho ni ibihe kubera ubwoba no gutinya ko iyo FPL birenza ariko murumva ko ni ibintu byabo bya buri munsi ni ibintu byabo bahoramo nibwo buzima abanyarwanda babayemo murumva ko n'ukuri igihugu gifite ibibazo birenze twa tubazo tundi duhora dushakisha dushakamo impamvu ariko niba biruko nguko yewe muntu unyumva ukaburizi ko uri muri icyo gihugu imiteto muyivemo kuko biragaragara neza ko umugambi ni wo kurimbura abantu nta wundi mugambi hari ikindi kintu nacyo ndashobora kugenda ntavuze ni ibijyanye n'uriya mudamu wa Rwigara uriya mudamu ni intwari uriya Adeline ni intwari gye mbabwiza ukuri ko hari abantu benshi cyane bamaze gutwarwa n'ubwoko ukumva ko nubwo umuntu mudahuje ubwoko akoze ikintu cy'ingirakamaro atireka dati byose ukabirenga ugakomeza ukavuga amafuti yawe cyangwa se ugakangurira abandi kudahereza agaciro igikorwa cyakoze n'uyu cyangwa uriya wo mu mugambwe mudasangiye umugambwe cyangwa mu bwoko mudasangiye ubwoko ahubwo kubera ko wowe uri umuntu wahejeje inguni mu kibi mu ishyari mu rwango ati byose amaso yanjye ntabireba nubwo mbyumvisha amatwi ubwonko bwanjye ntibubyakira ibyo bintu rero abantu bari gushaka impinduka abantu bashaka amahoro iki gihe si icy'ibyubahiro iki gihe nicyo gusangira akababaro nicyo gusangira igikorwa icyo ari cyo cyose gishobora gutabara abanyarwanda tutarebye ngo uyu ntidusa mu bwoko ntidusa mu mugambwe ntidusa mu idini ntidusa mu bintu binini jyewe rero mu bantu nkurira ingofero n'ubundi uriya mubyeyi ndamukura ingofero mu bandi babyeyi mfite hariya mu Rwanda kandi baba mama nzirikana ko bashobora kuba icyitegererezo cy'ubuzima bw'igihugu bw'ejo hazaza ku bijyanye n'impunzi rero ziriya mpunzi uwibwira ko isi iri gushaka amahoro azaba ari injiji ya yindi y'inyuma y'injiji kubera ko nta muntu uri gushaka amahoro kuri iyi si cyane cyane aboro cyangwa abakene nibo bifuza amahoro
ariko aba bantu mubona bamaze kwinjira muri politike yo kurimbura abantu, aba bazungu mubona, aba bongereza abanyamerika n'abafaransa, ibyo ntubibabwire nta mahoro bashaka, kuko habaye amahoro ntabwo babona uko bavogera basahura bica. Umuntu rero araturumbutsa ati jyewe ngomba gufata impunzi nkazijyana mu Rwanda, barabizi bazi impamvu ziriya mpunzi ni business nkuko nabivuze mu minsi yaheze. Ikindi mwibuke neza ko nigeze kubabwira ko bagomba kurimbura abantu bakabarimbura, ubundi bamara kubarimbura bakatera abandi ya matiku b'abahutu b'abatutsi bakomeza kuvuga ko biciwe, bikarangira igihugu kikinjira mu migogoro cyangwa se mu bibazo bindi byo kubana nabo bene gihugu, akaza politike nshyashya yo kugira gute yo kubanisha bene abo bantu n'abandi. Icyo gihe rero bya bibazo byanyu ngo batwiciye abantu, batwiciye abahutu, bizaba birangiye. Ikindi bashobora kubakoresha muri ya mitwe yiterabwoba yo kwica abantu mu gihugu, kuko aba hariho ibikorwa bimwe na bimwe abapolisi bavuga ati giye ibintu kweri ntabwo nabikora, cyangwa se babandi bashinzwe kujya kubwira abantu uwo bica kavuga ati kujya kubwira uriya nawe afitanye isano n'uriya, afitanye isano n'uriya, ati amabanga yabamenetse, ariko uwo munyamahanga bapfa kumuha amahera gusa, ubundi bakamubwira ati we ikazi yawe niyi kugira ngo ubeho dore nga y'amadolari bas. Uwo munyamahanga ntawazi ibyo ntibimureba, igikuru ni ndisumira, ubundi bakamuha igikorwa kiwe akarimbura abantu. Ibyo bintu niyo migambi yabo ba Boris, ibyo bintu niyo migambi y'ibyo bigorye byicaye aho ngaho I Kigali, abo biyita ko ari abategetsi. Ikindi nabo ntabwo bikoresha, kuko igihano bahawe nuko amabanga y'ivyaha byabo byose n'ibyo bakozwe ibyangwa n'abantu na shitani n'Imana byose nibo babikoze. Ubwo rero urumva ko barababwira bati ibigomba kugenda uku, nabo nuko bagashyira mu ngiro. Ati abanyarwanda rero bari kuturega muzabigira gute? Ibyo ntituzabyima amatwi. Niyo mpamvu mubona ko dusemerera buri munsi tukavuza induru, ariko ntacyo bitanga, kubera ko turacyatinya gupfa mu gihe cyo kwirengera, turatinya ngo nakomereka, turatinya ngo banyicira ababyeyi, banyicira abavandimwe. Nta gihugu gishobora kwibohora bimeze uko. Makuceceka umuryango we batazawica, kwirengagiza ko bishe amamiliyoni n'amabiliyoni y'abantu kandi barengana. Ibyo ngivyo murumva ko ni ikibazo. Okay rero naduze kandi nduze kuri ibi ngibi byo kuvuga ngo hari igihe twirengagiza tukajya kwata kabanda, ariko tukirengagiza uruhare rwacu. Umujinya ni ikintu kibi cyane, kuko gishobora gutuma ibintu byose bipfa, iterambere rigapfa, ndetse n'ubuzima bwawe bukahagendera kubera ko umujinya wakuganjije. Abantu bagize umujinya, abantu bagira ishyari, abantu bagira ibirenze, bati reka uyi ngoma tuyivugane tuyikureho, ntayo dushaka, ibyiza byayo ntabyo tubona. Abantu baragiye bakuye shitani ibugande, bareyabiriye n'amaboko yombi ati nimuze. Abantu hahandi bari biteze ko ari umuntu ngo ni wa wundi bameze nka wundi ngo yagiye agatora inkuba ngo ni isake yitoreye, ageze muhira iramwanura, niko byatugendekeye. Abantu baragiye bafata inkuba, bafata ishetani barayizana, ngo nabo bazanye intama, ngo bazanye ngo umumarayika, ngo yari yaragorewe iyo ngiyo, birengagije neza kahise kabo bantu na kare hose uko byagenze, bati bubabaye abana beza, base wabona basekuru barapfuye, aba rero reka tubazane. Ngaho amasezerano arabaye, ngaho Habyarimana baramunanije, ngaho bibaye bibi cyane. Aba bantu kijya kimbabaza rero nuko bamaze kwabira ya nkuba batoye bakayizana, itangiye kubomburanya, itangiye kubakubita, ikubita abavandimwe abaturanyi b'abantu batangira kudagadwa. Nabibagezeho bariruka ibi bintu mpora mbivuga, ariko iyo bagiye kuvuga ibyaha bavuga ibyaha by'abandi, ntabwo n'umunsi n'umwe bashobora kwicuza, keretse umusaza umwe twagira mu ngo rwose aho ngaho mu bantu nabonye bavugishije ukuri, uwo ntapfunwa afite ry'uko yafashije inkotanyi, kandi koko nivyo mu bikorwa byiwe n'amagambo ye, kandi mwihanganisha nyine ku rupfu rw'umwana we ruherutse kuza giturumbuka, mwihanganisha rero mufata mu mugongo yumve ko kababaro n'abandi bose nifatikanije nabo. Undi mu mama rero w'igitangaza kandi namuvuzeho
no mama bita Ingabire Victoire. Ingabire Victoire nawe buriya ni intwari. Ingabire Victoire umuntu ushaka kumugaya, sinzi uwundi munye politike agomba kugaya, agomba gushima. Icyo nabwira abantu cyo nuko Ingabire Victoire ni Victoire nyine, sinzi uko nabisobanura. Mu banyepolitike rero maze kubona nkunda kubivuga, abantu bakavuga ati kuki uwo muvyeyi umwamiza mu kanwa. No kubera ko nkunda kureba diskuru ze naho yari gukoresha umujinya cyangwa uburakari, kirazira kiziririzwa n'umuntu afite discipline kandi yararezwe, wavyanga wavyemera, afite ubwenge kandi n'umuntu avugira bene gihugu mu bantu bari hariya. Uwo mudamu nawe nuwo gushimwa mu bandi badamu. Undi muntu rero rurangiranwa ni wa muvyeyi Mukanje Manye Adeline, arantunga kumuvuga mu mazina yiwe, bundi siko batureze. Ariko kandi ngomba kubivuga kubera ko ababaye mahanga nyine urabona ko ikinyabupfura cyaratakaye. Ariko kandi reka iyo mazina nyavuge kugira ngo nundi atamuzi abimenye. Uriya muvyeyi mwabonye ibyo bakorewe, kumbe ibabikore kuva kera hose. Ati abandi ati mwabona ati simwe mwazizanye. Ntabwo rero yakomeje kunana diskuri ye, mwayumvise n'ibitekerezo bye kandi si by'uyu munsi, mwabyumvise ibyo avuga. Birababaje rero kubona hari umuntu ashobora kujya aho ngaho akabyinira ku rukoma avuga ngo awa. Ariko ndahamya neza ko niba hari abantu bakosa n'abantu bakora, naho abo bo kubyina ngo awa, abo ngabo nyine icyabo no kubaha imbetezi bakinywera ubundi bakabyina. Uriya muvyeyi rero mushimira n'umuryango we kubera ko ntabwo bigeze na rimwe batinda batinya kubona ko bafashije bihehe, bafashije umwicanye. Icyo kintu nkaba nkimushimiye kandi mbivanye ku mutima, kandi si ubwa mbere abantu barebera ibintu mu bwoko. Ndababwiza ukuri ko iyo Kizito Mihigo ataza kuba ari umututsi bagiye gutora ubwoko bw'abantu beza, bari kuvuga ati ngubu ubwoko bwiza tubonye ku isi, kandi ubwo n'abatutsi bose bakitirirwa Kizito Mihigo kubera ibikorwa byiwe, ngunya mihirwa, nguwo bahati inosa, n'abandi benshi cyane bantamuhanga. Abo n'abantu bagaragaza neza ko nta bwoko bw'abantu babi bubaho, habaho umutima mubi. Iyo bikiza kuba ubwoko bwitirirwa igikorwa bakoze, bari kuvuga ati abatutsi n'abantu babi kubera ko Kagame n'abambaribe bose bonashobora kurondora bica abantu mu mpfu zitandukanye, ubugome gutwikira abantu mu makontineri kubahamba kugira gute, ivyo ngivyo ari ukwitirira ubwoko igikorwa, aho naho bwaba bufashe ivyo ngivyo, ahubwo no mutima w'abantu mubi, niko Mako abibona. Hanyuma rero y'ubwoko bukiza kwitirirwa ubwoko bakavuga ati abahutu bose ni beza, wari gufatira urugero kuri Ingabire Victoire, wafatira urugero kuri Nahimana, wafatira urugero kuri aba ba porosesa bagena, abantu benshi cyane bakoze ibikorwa byiza no muri iki gihe bagihari, ugafatira urugero barashinda, ugafatira urugero bande, abo bose wabitira ubwoko kandi atari ko biri, ahubwo ni umutima nama w'umuntu n'ibitekerezo bye bihamye. Ari ukuvuga ngo rero ngo ubwoko bwitirirwe igikorwa, mwarabibonye ko intera hamwe abambari babo bose hafi ya bose bari biganjemo abahutu bazwi, ariko chef wazo akitwa nde Kajuga Robert no Tito Rutayimara. Ibyo byaha byose rero ubifashe ukabyitira ubwoko, uba wibeshye, uburi kuroha abene gihugu, uburi gushaka gucanishamo abantu ku nyungu zawe, ariko sukuri. Ibyo ngibyo ndabivuga mbyemanga kubera ko hari abantu benshi cyane mujya kuvugana ugasanga we atsimbare ku karere, ku bwoko cyangwa se idini. Ibyo bintu ntanu bishobora kugeza igihugu kimeze nk'u Rwanda. Mu magambo make rero ntagiye kure kandi ndatinze, ubutumwa bwanjye bw'uyu munsi weekend nabifurije kare hose ati mugire weekend nziza, yarishingiye kuri ayo magambo. Uwaba afite ikibazo cyangwa kumvuguruza cyangwa kungira inama, ashobora n'ubundi kureba muri commentaire akagira ibyo avuze, ikindi mugasabikanya ubutumwa nk'uko nama mbivuga, ababigombye nabo mugakora kuri insinshikanwe. Murakoze, mugire amahoro y'Imana, naho ubutaha muri kumwe n'umukunzi wanyu Mako. Bye bye.